Ubusobanuro bw'izina Victor ni izina rikomoka mu rurimi rw'Icyongereza ndetse n'Ikilatini. Victor risobanura umutsinzi cyangwa se uwageze ku ntego. Victor ni izina rya gikristo, dore ko hari n'Amatagatifu Victor wizihizwa ku itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi. Yari umusirikari w'umumaritiri. Victor ni izina bita umwana bashaka yuko azagera ku ntego, akaba umuntu w'igihangange kandi agahora atsinda. Dore bimwe mu bintu 10 biranga abantu bitwa ba Victor. Ikintu cya mbere kiranga Victor: Victor ni umuntu uba uzi kwihangana. Icya kabiri kiranga Victor: Victor ni umuntu uba ugira intego zikomeye. Icya gatatu kiranga Victor: Victor ni umuntu wigirira icyizere cyinshi. Icya kane kiranga Victor: Victor ni umuntu uzi kwigaragaza cyane ahantu ari. Icya gatanu kiranga Victor: Victor ni umuntu uzi guhangana cyane. Icya gatandatu kiranga Victor: Victor ni umuntu ukunda ukuri. Icya karindwi kiranga Victor: Victor ni umuntu uba uzi ibintu byinshi. Icya munani kiranga Victor: Victor ni umuntu ukunda kwitangaho urugero. Icya cyenda kiranga Victor: Victor ni umuntu abandi bizereramo cyane, kandi ni n'umuntu wasobanukiwe amarangamutima y'abandi. Icya 10 kiranga Victor: Victor ni umuntu uba ukunda kwerekana ibintu byose ashoboye. Amwe mu mabara ba Victor bakunda higanjemo ibara ry'umukara, icyatsi ndetse n'ibara ry'umutuku. Imyuga ba Victor bakunda gukora harimo ubuyobozi, abacamanza, abakora mu nzego z'umutekano, abakinnyi, abashoramari, abanyabugeni ndetse n'abanditsi. Bamwe mu bantu bamamaye cyane kuri rino zina Victor harimo Victor Hugo. Uyu yamenyekanye cyane mu bwanditsi, ni Umufaransa. Harimo kandi Victor Vasarely, uyu yamenyekanye cyane mu bugeni. Harimo kandi Victor Oladipo wamenyekanye cyane muri basket muri NBA. Hari kandi Victor Wanyama wamenyekanye cyane muri football muri Kenya. Rero niba witwa Victor, uzi cyangwa uturanye na Victor, mwifurije kugira ibihe byiza. Ndakwifuriza kandi amahoro y'Imana. Niba uri mushya hano, ntiwibagirwe gukora subscribe. Njye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhore utaha.